Nitwa Gakuru. Nitwa Gato. Nitwa Gato Gato. Turi impanga. Ndi mama wazo. Kugenda. Ariko nyirabutaro nasigariye kubona koko niko mwabigorye, mwabicucuru, mwabihunyiramo. Ariko ibintu bingana bitya koko, ko ari uko nyirabutarure nagowe narushe narucumu kuba bibera ibintu bingana gutya, ni ibintu byo kuza bikanyara ku gikuta koko. Gucukura umusarani ntibyabananiye. Ariko ubundi mwari muzi n'ikindi, ni uko nabasutseho igisanza ku izina ry'Imana. Ubu ngubu ngiye kubirambika, nje kubareka. Ha, uri kuvuga ko ndaja kubarega. Ntabwo nakomeza gukomeza kugendera muri ubwo mujogo umeze gutya. No, ntabwo byashoboka, nta nubwo byavamo, ntabwo byazatekwa ngo zishe koko. Inkari z'umuntu mukuru uryaga ziranukaga. Ubu koko, Mana ishobora byose, uretse kuba ngiye kuzasara nkiruka ku gasozi, uretse kuba muzatuma ntoragura amashashi, mu by'ukuri ubu ahantu bazahagera baje kubaza mitiweli cyangwa ngo irondo, ko bazasanga hari gutuza nko mu musarani. Ubu nzavuga ngo ni unyaraga aha ngaha koko, abagabo bangana gutya. Ubuzima ubu, kunyara ni ikibazo koko. Ntabwo ari umwanda si kunyara. Nagiye kugira umwaku nahuruturira rimwe ibyana bitatu byose bingana gutya, by'ibitumbi bingana gutya, ko bitagize n'icyo bimariye. Niko Gakuru, Gatoya, nawe Gato Gato. Mu by'ukuri iyo murebye ibi bintu koko, mubonaga ntararushe? Nta nubwo mwana mbabarira ngo mumpe agahenge wenda k'umunsi gumwe. Ese mama, twakojeje iki? Ahubwo si mumaze iki? Nicyo kibazo mbabaza. Ubu kunyara gusa nibyo? Ubu se nyaye? Kanyarishari gakuruka nikuka, urancogoranya wowe. Ndi kubyara ahangaha, nduzi habyaye mama ari kumbyara, ndi kubahurutura hano ku rugo umusozi, impundu zaravuze. Ariko saa izi ngizi ndi guhabwa induru, ndi guhabwa induru. Nakoze iki? Ndi guhabwa induru, nakoze iki? Mama, Kandi nzica umuntu, mwireke. Mama. Nzica umuntu. Ni gute saa izi ngizi mwakagombye kuba mukoreraga amafaranga? Mwakagombye kuba ari mwebwe muntunze, mwabigoryi mwe, njyewe ubatunze izi mitsi zanjye. Muzi neza ko ejo mwariye mvuye gusaba, nikubita ku muzungu nkamutesha umutwe, nkamuhendahenda, ni nyamwana byaye ibyana bitatu ntibyansizemo imvu n'abatako yaratandutse, akampa 1000, mwagakubitwa n'inkuba. None mundebere rwose. Ariko nyirabutarure nasigariye kubona ko jamani, cyakoze urabanya ntacyo wagabaye, agahinda kagiye kuzanyica. Mana we, Mana we, Mana we, agahinda si uguharurira, agahinda si uguharuza. Usanga mwajyana tugenda, ntabwo mbona aho amasaha aba ageze. Yisigara we, Gato Gato, umuhigo wawe. Ujandajanda mu gishanga. Umuhigo. Iri izuba ryakeye bwakeye, bamwe barajandajanda. Yabyukiye. Yahise atarasa. Ntabwo dufunge kamere ugerwaho. Murazinanuye. Ariko Gaku, mu by'ukuri ntabwo ubonaga ko ugiye kuzansaza? Niko Gato, iyo utekereje ubona ushaka hiki? Mu by'ukuri ushaka hiki? Ndi kubaza ushaka Ari ikibazo kizi. Gato gato mbwira ushaka iki? Uko Imana njyewe ntabwo ushaka tujye mu kazi. Ariko mwabicucu mwe, mwabigoryi mwe, mwabibura buryo mwe, mwabivovo mwe, nje nifate ngende nsambane n'umupagasi mu kiraro sha, mu kiraro ampezi izi myenda muzambare. Ninde wundi mwana mwari mwabona muri iyi karitsiye wambaye imyenda z'amakositimu mu mugezi? Mumumbwire. Nawe Ni ukubera iki mbitangiraga nkabakorera ibishoboka byose nkagira ngo nanjye ngaragare neza mu muhanda, urukumva? Ariko uyu mugabo wanteye inda we, wamunyereka namuruma mu bwonko. Yanteye inda y'ikigeragezo. Mwabana mwe, mwabana mwe, nimutanyica nzabica. None muragarukira hehe ubu ngubu? Ndi kubabaza, muragarukira Nyine tugiye guhiga. Kwirirwa mushararanye nk'imisubizo ko igiye konera umupfakazi, muhura n'ipera mumanura, muhura n'irongi mumanura, muhura n'abantu bari barangaye mubakora mu mifuka. Si ariko ubundi ubu ngubu mumara iki? Nimuha, nimugira, nimuhinga, nimugira ikintu muzana ahanga. Mumpereze amafaranga yo guhaha, hereza amafaranga yo guhaha kandi gafatika. Ariko Imana yiza kumbabarira ikabampa mu byiciro, ko wenda hari kuza ufite ubwenge muri mwe, ku bwenge bwanyu menya bwasigaye mu matako hano. Ariko nyina butarure we, mpereza amafaranga yo guhaha. Uko biri kureba nk'ibihori, mumpereze amafaranga yo guhaha. Muraritse ibyo bida kandi kimwe nzagifomoza, nzabyice cyangwa mbyirege. Mana, ni uko bavuga ngo umubyeyi ngo abaga ngo yararushe, ngo ari kugira amezi 9, inda y'ababyeyi yarutwaga ikavamo cyangwa se ikampita. Maze kurema, maze kubabara, ubu saa izi ngizi ndikuraga nibyo ntafite. Gato gato gato, weho ubwawe n'ukuntu wari umpagamye mu buryo bw'uko hari igice cyanjye kimwe cyasigaye kigatanduka hejuru yawe, iyo ngo utekereje numvaga nagusatura. Uko rumeze urwo rwa Gakuru, mana, Gakuru we, Gakuru, Gakuru, Gakuru we. Mama, njye ndaguha amafaranga. Ugiye kuzicuza icyatumye mbabyara tu. Ariko nyirabutarure we, ariko mubyeyi ntabwo akwanga kwita nabi koko. Ma, Ibyo ni ibiki? Ikiro cy'ibirayi ni angahe? Kawunga ni angahe? Nanjye mfite 500. Uryaga ibingana iki? Nturyaga ibiro 3 by'ibirayi, kuryaga nk'uwicariye umwobo, amafaranga 500 araguhaza? Mfite da. Mwabigoryi mwe, mwabibura buryo mwe, mwabihohote mwe, buri muntu aratanga. Ko bimeze nk'ibibonobono. Siba yawe nyine. Wankomarije se? Ushatse kuvuga ko nta mafaranga ufite se? Sinjye arayo mfite. Sinakubwiye ko uriya ndaya yiba? Ntabwo nabyumvise. Inda? Uvuze ngo inda? Iyo uvuze ni ukuri. Gatoga, ujaga mu ndaya? Ntabwo- Ujaga mu ndaya? N'uyu nguyu. Ndakize. Mama, n'uyu. Reka reka reka, uzagende rero igutera umutezi, nigutera umutezi nzaguha. N'uyu nguyu ntabwo ari gato. N'uyu nguyu, uyu. Ni Gato. Ni gato. Gato, niwe ujaga mu ndaya? Njye naramubwiye. Kandi nzakumena ingoto. Barambwiye ngo uriya Nzakumena ndaya- ingoto. Wareka Barambwiye Nyagatare. ngo uriya ndaya rero. Urumva? Kiri ngo mubura aho yivugiriza, wakibura buryo we. Akira yanjye, njye nitwara neza. Ntacyo. Ariko Reka nanjye mana mutangire amafaranga. Ariko ko siko yari umushoferi, mwakagira Imana mwe. Abashoferi ko bakoresha ukuri, ko yari amaze igihe kinini mu muhanda akatibaga, mu by'ukuri buriya mwambereye ibirumbo gute? Wafasha ngaka rero dufite koko, ni ukuri. Amafaranga 1500. Mama, 1500, ibitumbi 3 bingana gutya. Tugiye guhiga. Tugiye guhiga rwose, byemere. Tugiye guhiga. Turashakisha uwo musore ry'inyama. Nta mugayo, mugiye guhiga murimba. Ntabwo tuzi ngo Turarya inyama. Karya inyama z'imbwa akakubitwa n'inkuba agahura n'umusonga. Aho utampaye si ibyo umuntu aburiye mu isiza bibananaga mu isakara. Mama, byizere. Aga mafaranga, reka nze mbabwire rero, kiro cy'ibirayi nangahe niba mubizi? Ugura inusu none. Ese siraduhaza? Sha, dore Gatoya ngo aragurukira hejuru. Ese reka ry'ikiro. Mbese ubwo muri Gato gato buravuze ubusa, kwa kavuze inusu avuze ubusa. Ese nusu, mama, nusu urabona Nawe naduhaza? uzashyiraho uruhare rwawe, mama, ntabwo. Nawe Uruhare rwande? Nawe nk'umubyeyi watubyaye ureba akantu ukomaho. None reka nze, uvuze ijambo riranejejeje. Mu by'ukuri kuba narababyaye ni ikosa nakoze? Oya. Munsubize. None uko mubizi ko ndi umushage, ko ndi umukene, mu by'ukuri mbafataga nabi? Oya. Murebe imyenda mwambaye. Mbese ibyo byonyine, murebe imyenda mwambaye kandi muzambaye mu mibyizi. Nyirabutaruraho nta kotanye ni hehe? Nyirabutaruraho ntacitse inkogoto ni hehe? Nyirabutaruraho ntanitse incakwaha ni hehe? Koko ko ngiye kuzicuza n'ibidashoboka. Byarangiye. Aga mafaranga naganje girasiyo rya saa sita. Twebwe se? Mwebwe murabwirirwa kugeza igihe mwazanira agandi mafaranga puwe yentere. Nimba aribyo ntaho ndi. Tugaburira abantu. Ariwe atugaburira abana bebe y'ubuhinja pucuri. Dore sha, dore ukuntu biri kugarika ubwo mwogo gw'inda. Dore sha, dore sha, sha nyirabutarura ninjye uzi kubyarira ubusa. Dore icyana wallahi. Baby, salam. Bebizo, bebizo. Bebe, bebe. Umva se. Umva. Ariko ntubu Umeze ute se man? Ariko se. Wallahi. Unapendeza. Wallahi, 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 wallahi. Aranepa. Aranepa kwa raha zake wallahi. Mama y'Imana. Uyu rero nababwiraga. Niyo ngo nababwiraga. Alafu mimi nakuhobera lakini kwa juu nakupenda sana. Nakupenda sana baby. Nakupenda sana baby. Nakupenda sana baby. Oya, aho wakiba hose. N'uyu rero nababwiraga. Niwe uhagarariye abandi muri ino karitsiye. Mwiza kweli. Wow, namwigize gutyo wagira ngo hari n'icyo mufite. Aho wakiba hose. Ubu urabona Nta kintu dufite. Urabona ntacyo. Mufite iki se? Urabona ntacyo. Urabona ntacyo. Ariko ibyo ni ibiki? Turakubwira ngo ubu aho wakiba hose. Dore mbese. Baby. Oya teze upuko poa. Upuko poa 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 poa. Wababona wagira ngo hari icyo mushoboye. Ariko ye Utabu. Tamu. Tamu tamu. Mataye, mataye. Tamu ya utamu. Nawaambia. Kubabona gusa mugenda. Mbamba. Yewe. Kubabona mugenda rwose. Nta kintu na kimwe mushoboye. Kweli. Indi. Indi. Mushoboye. Twebwe. Tukwemeze se. Njyewe. Tukwemeze. Tukwemeze. Oya unafura. Wewe banza mwana. Kumero karagwira. Kuri kuba mushora no kubira. Ariko tubimburira Nese ugenda shaka. Niba ufite imbaraga nini. Ubusengera niba ufite imbaraga abanza. Cyangwa wowe. Kubera ko ibintu urabimenyereye. Na nijoro urabikora. Urabika gato gato. Bo, ariko rero buriya reka mbereke. No mu ndaya wowe. Sister, uko tayari, uri tayari? Uri tayari. Uri tayari dupange deal kwa ujumura kwaje kwa plan kwa plan kwa plan kwa plan. Sisi wote. Mimi uko gatoya. Gatoya unanipata unanijua mimi unanijua. Gatoya, gato gato. Mushoboye. Utinye se. Gatoya. Mwambia kuja. Egera. Nyegera kwemeza. Sasa mwingie tu pale mu mihogo. Wapi? Mwingie ndani mu mihogo tutabacungira. Imyumbati. Usangamo imirisha. Ariko ntabwo garafe gako. Atake. Atake. Kwa raha zako. Kubabona gusa mugenda. Ariko se. Mbwa z'abagabo gusa. Genda. Muntera umwako. N'ukuntu bisigana. Tunapata haje sheme ijisho. Nawe uriyemeye, uriyemeye. Ariko buretse ninjye mukuru buretse mvuga ijambo. N'ubundi muri ba petit frère sibyo? Turi impanga murabizi. Ariko ninjye navutse imbere. Reka mbaye igitekerezo. Wowe gato gato, nawe gato. Ngiye kubatomboza ku giceri. Nage karaga nyishyira. Ugutombora aragenda yemeza mvuga nka kabiso. Wowe banza. Akabiso. Oya, njye reka mbatomboze. Wewe uri umuntu banza. Banza. Jewe ntabwo ntinya. Wowe nagutinya, wowe kugitinya. Kandi ariko niba ari uko ujya kubikora nijoro ku manywa ikirangantego no ku giceri uratombora he? Ikirangantego ku giceri. Wowe ni ku kirangantego. Utombora aragenda musome nibwo araba dukwe musore. Gusoma? Amusoma nyine. Ntacyo gutwara ndugwa yawe. Kwari igisore cyangwa. Ariko ni ibibuga bwawe nicyo. Kandi iyo ari nijoro kirashuka. Ese ko muzi ko nta biceri dufite. Urabona kira gipe. Uretse wakibebera. Wakipevera. Reka turebe ubugabo bwawe nawe. Urumva. Ah, komanda. Aha. Ubwo turatombora njye n'uyu. Ah. Ndatombora umwanya wawe. Ni wowe. Gato gato. Kandi wari uvuze ngo uratombora ku Atari mwanya mwe wawe. bakina se. Icyo ntazi. Ni wowe utomboka, genda. Bibi. Umva ariko, reka humura, sibyo? Ntuzanankinisha, urumva? Uzajya ukina nabo bikurikira iyo ngufata Cucu. Yarakije. Ariko wakikote kandi gato gato. Si mwebwe mushutse se? Bagushuka se umwana. Yarakwishe. Ubundi usine abasomana. Mwamusenze umuntu uramwegera, ukamutera, ukamupepesa. Gufata ku nguru ari ugufata ku nguru. Chéri. Cyuye imbwa sha. Kirajya ngo gishora umunwa nk'uwo mununi. Imbwa pe. Soki duseje igiserezi. Uretse sha, namwe bizababaho. Agushakiye cyo kora gukubita urushyi rw'idodo umutsumu igikanu yaragiciye. Tugende. Gako tujye guhiga amara. Tugende sha, wenda biragikora no mu isoni.